Nkamererwa neza nkumva urwaye. Murakaza. Nkundirwa kurusha dutaramanye neza. Murakaza. Je gukeza uyu mwari wa mwiza. Murakaza. Umusanganizi impundu z'urwunge. Murakaza. Ukaneza usanzwe gukunda. Murakaza, murakaza, furazi wacu, mushaka we n'inshuti n'umuryango. Aye, murakaza. Murakaza, murakaza, furazi wacu, mushaka we n'inshuti n'umuryango. Aye, murakaza. Murakaza. Ukaneza usanzwe gukunda. Murakaza, murakaza, furazi wacu, mushaka we n'inshuti n'umuryango. Aye, murakaza. Murakaza, murakaza, murakaza. Ukaneza usanzwe gukunda. Murakaza, murakaza, furazi wacu, mushaka we n'inshuti n'umuryango. Aye, murakaza. Murakaza, murakaza. Kandi nubwo atasaza abantu yabyaye ntabwo yakwituma duhari. Arangije arararanganya mu maso y'iwacu kwa Rukunyu, arareba ageze i Gosheni anyura kuri uriya musozi areba n'uriya, arangije aravuga ati ngwino ngutume. Nanjye ndamwitaba ndavuga nti sinzaninira umuryango kandi sinzigera ngusuzugura n'umunsi n'umwe, kuko uretse mu ijuru tutaragera nta handi hantu heza nko kuba mu muryango. Mwampaye amashyira. Nini umuryango nibwo nzaba mbaye ikigwari gikomeye cyane. Ntukanyagwe nk'agahinda usana Noheli wambaye inyana. Data arambwira ati mfite abana narabyaye, mbyara abahungu n'abakobwa. Kwa Hussein abigira Imana, nashyingiye henshi, nsaba henshi, imisozi nubatseho bazamperekeza neza. Maze arambwira ati ngiyi federute, ngiyi mbyeyi, ntabwo ari ishashi ahubwo yarabyaye n'inyana yayo igenda yiherekeje. Niryo jambo data yantumye ngo iki kirambi cyawe muzemwambutse kizahore kibyara abahungu n'abakobwa, kizihirwe n'uyu muryango wicaye aha ngaha. Uyu mwana ndi kubona ko ari umuhungu, nabibonye afite imisuso isa n'iya sekuru, ndagenda muha raporo nziza. Ariko nawe arambwira ati nuhagera ugasanga ayo makuru kuko ariko ari, ugira icyo uvuga nkuko nanjye nabonye ari byo bikwiriye. Maze rero reka muhereze nyirakuru, narangiza ampereze iriya feuille de route nanjye nyigushyikirize, babe bari no kuganira, sinzi ibyo bari buvugane. Mpereza mukecuru nawe akira uyu muhungu. Maze rero muzee Mwambu, inka data Vumera yasobanuye mu zacu, yabanje kunyura kwa veterineri, arangije yashyize mu ngiro yanga gusuzugura Imana, abyara 12. Nawe uzabagezeho musa na Noheli wambaye inyana. Maze rero mzee Mwambutsa, ikintu cya gatatu nakubwira, wenda umuhesha w'amagambo ntekereza ko ari kubyumva ku ruhande rwacu, uri buze kugira icyo agusaba kuvuga araza kubigusaba, Ariko nkanjye intumwa y'umuryango, ibyo bantumye kukugezaho ndabikugejejeho. Ahasigaye ikindi ndumva njye nshoje. Uwagira ikintu aza kuvuga, wenda abo twazanye ntawe niganye ijambo, cyangwa se n'abo twasanze hano. Ahasigaye ibindi ni umuhesha w'amagambo, ariko ijambo ngewe natumwe mu muryango wa data ni iryo ngiryo. Ndashoje. Nari rero ijambo nari mfite nanjye uko nabivuze ko kwavumera. Stay here, okay? Ni igikora cy'isi. Stay. Nari icyifuzo cyanjye ari gusinzira. Nanjye ndi mwamurangwambutse. Yeah. Iyo ni inka, iyo ni nka mama bararira wararaye, iyo ni inka iyo ni iyo ni nka mama wararaye, ni nka mama mwiza. Ntabwo tuzi cyane. Ibangano nayo ariko amuka ikibunda, iyo ni nka ninka y'urukundo, iyo bangano nayo, iyo ni nka nariko umunyu. Ya murakoze cyane rero muzehe, mutari mwagenda, reka nze gato mutari mwagenda. Hari umuntu wari usabye kugira icyo avuga mujyagaza aha ngaha, reka tumuhe umwanya ajye mbere. Umwana wawe hariya, nyamuneka reka twumvikane kugira ngo ducukuze uburyo umwete. Nyamuneka reka twumvikane kugira ngo twumvikane twese. Bari kugira twumvikane nk'ababyeyi. Ndavuga rirerire dore hari igihe byageraga byagera kuba ari data ari mama, hari igihe mama ariwe wazamukaga mbere ya data, ariko nimumbera imfura muramberaga data, data yacishaga make. Yego. Ikintu nashaka kuvuga rero muri abo mutazimiza, umwishywa wacu ni umwishywa wacu, ni mwacu, nanjye ndi umuhanzi, akomoka ari ahacu iwacu Ikobo. Icyo nashaka kuvuga rero, umwana wacu bagabiye ntabwo ariwe bagabiye, bagabiye njyewe. Yego pa. Cyane cyane. Yego. Kandi nka murumuna wanjye ntabwo itahira mu kizima. Ntabwo ndi bwivuge, ndi buvuge bya bindi byo muri Bibiliya, kandi bavuze ko na Salomo byageze nyuma umwitero ukagwa, n'umwitero wanjye ntunagwa. Gusa nimunshimire, mushatse mwategura kamera zanyu, mushatse mwafata telefone zanyu, nanjye muri kubona ko si mwabona ko ndakaje, niba ndakaje nko amashini yayo. Ingorata warakorera Imana. Rero nagira ngo nivugire umwana wacu, umwana wanjye, murumuna wanjye bahaye inka, nagira ngo nivugire inka itashe gutambukiza. Yego pa. Ngiye mu rugo rwacu navutse gutya, ndi umwuzukuru wa Munyarurenzi, ngiye mu rugo rwacu inka yatahaga yarivugirwaga. Yeah. Mutazimiza inka murumuna wanjye ntabwo yataha itivugiwe kandi. Ntukanyagwe ngusana Noheli wampaye. Nyamunsi ry'ubutemba agacumu kanjye ndagacurukura ngakubita Dore ibya kera. Wakoze purika ntukanyagwe. Neza mwashikiye mutama kazi wacu byagira muri beza nava ngizo nashashe nimushima mushiki wacu dusangira ikiyaga ariko mutama ndabona afise amakenga jambo ryanyu niryo riyagukurahiye yego. Beza b'inka byagira nashima bashishiriye nanjye nca ndabashima nenze impano mu kanya muraronka tereza araha baterekere dutama. Ndabona afise amakenga, jambo ryanyu niryo riyamukurahiye. Nari ku nama nemera amaribori, ndabona muje mushoreye amazi. Iyo nasimba cambarira mutama, erega mutama urugo rutasha abantu.